ndabasoje twihuse rero reka turebe profilaro cyangwa longitudinal profile ya y'umuyoboro w'amazi cyangwa ya water supply. Profilaro rero nk'uko uyireba y'umuyoboro w'amazi ifite aho amazi ahera cyangwa ku isoko kuri source ikagera n'aho amazi agana, hanyuma hakaba n'inzira hagati anyuramo ijyamo amashambure atandukanye. Imiyoboro y'amazi mu bijyanye na topografi ibigizwe no iberi ubwoko bubiri, hari imiyoboro y'amazi yitwa gravitaire conduite gravitaire cyangwa gravity pipeline, ni igihe isoko cyangwa amazi aturuka haba hari hejuru yaho ajya. Noneho hakabaho iyindi isoko iba iri hasi yaho amazi agomba kujya, icyo gihe bakitabaza imashini yasunika ubwa pompe kakora pumping station agasunikwa n'izindi mbaraga, icyo gihe iyo conduite yitwa conduite de reforma mu gifaransa cyangwa se transmission pipeline. Hanyuma mu nzira iyo amazi agenda ahantu hari hasi muri tronso runaka, ahantu hari hasi hajya chambre yitwa drain chamber. Iyi chambre rero ikimaze ni ukugira ngo ivane imyanda mu matiyo, hanyuma ahari hejuru hakajya air valve chamber ikimaze ni ukugira ngo ivane imyuka mu matiyo. Hari indi chambre bita break pressure chamber ikimaze ni ukugabanura pressure y'amazi, tuvuge niba tuvana amazi ahangaha tuyajyana ahangaha kandi hakabasumbana cyane, aribyo biza gutuma dukoresha amatiyo afite epeseri nini, aribyo bita nominal pressure cyangwa pression nominal. Bituma hagati ushyiramo break pressure chamber kugira ngo ukoreshe amatiyo afite epeseri ntoya, ntabwo mvuga diameter ndavuga epeseri agahuka inyuma. Iyo ushyizemo break pressure chamber biragabanura yuko wakoresha amatiyo ahenze. Wenda tukira aho ngaho iyo uvuze ngo nominal pressure ni 16 ni ukuvuga ko difference de niveau ya hano na hano harimo metero 160. Rero iyo harimo hano hari 10 difference de niveau aba ari metero 100, iyo hari 25 difference de niveau aba ari metero 250. Rero mu rwego rwo kwekonomiza shyaho amatiyo ahendutse urareba n'agashambure ugiye kubaka icyahinduka ari iki, ugahitamo gukora agashambure cyangwa se guhitamo amatiyo ahenze. Tukiri kuri ibyo twareba na diametre y'itiyo, iyi ngiyi igenwa n'amakarikiri hidrolike bitewe n'ibyo bita discharge cyangwa se ingano y'amazi agenda mu gihe runaka, hanyuma umuvuduko agomba kugendaho aribyo bita velocity. Ibyo ngibyo byose nibifasha kugira ngo amazi agere aho agomba kugera. Tutarajya kure kandi murabona imirongo itambitse hano hejuru, uyu murongo witwa ligne piezometrique cyangwa se n'uyu nguyu nawo ni ligne piezometrique cyangwa piezometric line mu Cyongereza. Ibi ni bigaragaza uburyo amazi atembera mu itiyo, uvuga ngo uramutse ufunguye itiyo imbaraga amazi avana ahangaha ku ntangiriro ayajyana ku mwisho. Iyo itiyo abantu bari kuvoma hano ku mwisho ni ukuvuga ngo uje ugatobora hano hagati amazi yaturumbuka akagera kuri uyu murongo ntiyawurenga, ni ukuvuga ngo amazi yari guflowinga. Ariko uramutse ufunze ahangaha amazi aho aturuka ahangaha kuri break pressure kugera hano ku mwisho uyu murongo nciye utukura, igihe waba ufunze ahangaha ni ukuvuga ko ukaza ugatobora hagati, bivuze ko amazi yabasha guturumbuka akagera kuri uyu murongo udatambitse. Iyo ujemo slope, iyo slope iba yazanywe n'iki? Iba yazanye n'amazi ari guflowing. Ngayo nguko rero numva ari ibyo ngibyo bikeya, ni introduction turimo turategura isomo rirambuye mu minsi iri imbere. Mukomeze gukurikira umuyoboro wa Magna Technical School, turateganya kubagezaho isomo neza, ubu ngubu turacyari mu igerageza, mu minsi iri imbere tuzaba tubaha isomo rirambuye. Murakoze.